Matari rero reka manze nkubwire. Wari waramutse ariko? Mumeze neza? Okay. Ndimo ndajya mu mujyi. Kujya mu mujyi uvuye ahangaha nangahe? Umujyi hano downtown. 3000. Jesus. 3000? 3000 ariko urantwara ungezeyo ningeraho ngiye mu kazi unegereze ninsohoka nsanga nabwo ukinegereje wongera ungarure. Ako waribonye. Naribonye gute se 3000 kuva ahangaha metero 1 2 3 niho ucira 3000? Ariko uribaza kugukura hano ka muhanda nkakugeza mu mujyi ukampa amafaranga 3000 urumva ari urugo urabumpa? Ntago ari urugo ndiwe nguhaye ariko kuva ahangaha ugera hariya hepfo ndimo ndareba ayo ni amafaranga menshi. Shima yuko uri kubyumva ko ari ukuva ukagera hari kuki wemeye gutega moto utahagenze n'amaguru? Ko ndi umukire ngomba gutega uko nshaka. Niba uri umukire rero tanga amafaranga ndi kukwaka kugira ngo nkugeze. Ayo ngayo nayo nawe. Uratanga angahe? Ndaguha amafaranga 150. Ewe uranyitegereje usanga naje muri uyu muhanda nzanywe no gukorera 150. Reba esase manamwe asirasi ndayikeneye. Autorisation barayimbaza. Ubwo ayo mafaranga nzagwiza ajya ari kugira ngo njye kubyisha. Erega buriya matara akantu kamwe utaruzi. Iyo ufashe umutobe w'igisheke ugasuka muri moto uvanzemo n'inzoga moto iragenda. Reka nkwerekere kubera ko n'ubundi ushaka kujyayo kandi uri kwihuta. Amafaranga 2000. Bande kandi amafaranga 1000 cyose. Amafaranga 2000. Igihe inoti 1000 ariko urayumva wowe. Inoti amafaranga amurira rero matari reka nkubwire buriya nakurebye buriya kukugora ushaka n'amafaranga ngwahagarika ndi kwifata nk'ikigori buriya nakurebye mbona amafaranga twakemeranywe atari amafaranga turi gupfa amafaranga make rwa 300. Amafaranga utajya kuguramo na voka ugure n'irindazi ubigeze saa sita nurangiza ukomeza akazi ayo ni amafaranga uri kumva nibura wampaye 500 nkaza kubona ayo ndaza kugura umuneke nkagura na voka nibura nkaza gushyiraho n'ubushye 35 turajya. Ntabwo nayemera ayo mafaranga ntabwo nayemera ni make cyane ahubwo reka kunesha mwanya unesha akazi dore burakeye kandi nkeneye amafaranga. Matari rero reka nkubwire tureke kwirirwa tuharira ahangaha dutinda ku bintu. Amafaranga utari bujye munsi nangahe? Amafaranga ya nyuma ntari bujye munsi ni amafaranga 9. Uragenda yindi mukazi ni sawa mwana. Amakuru meza. Meze neza se? Meze neza. Matari reka mbanze nkubwire kuva ahangaha ugera downtown amafaranga utari bujye munsi nangahe ukantwara? Yeye nakubwiye amafaranga ntashobora kujya munsi ni amafaranga 1500.1 niba utayafite. Akose mata twakumvikana. Wintesha umutwe reka nivugane n'umukiriya uko ndumva witwananye. Reba umwanya tumaranye hano ariko nta kintu kizima wigeze umbwira. Reka sisi turi kujya he? Ndi kujya downtown moto. Ahagana aha mu mujyi nyine hano. Neza neza ntabwo hareba. Uri gutanga angahe? 500 moto niyo mfite. Ati twigendere kana n'iki gisambo. Ubundi nakirebaga nkabona gisa n'ikijura cyari kujyaho kikanayisimbuka. Ase mata. Genda genda genda. Genda. Nose wanze amafaranga. Genda genda genda. Uri kunesha akazi nduza kwikorera we ntabwo. Ariko iyi moto wayo ukuyo. Genda akazi. Mva musore nta mutari wambone mutari namubuze niwe niga mutari ko namubuze none se wamubuze ariko njyewe uzi ibintu matara nkoreye matari twemeranye amafaranga yanga kuko muha 1000 tudupfa amafaranga umukobwa nagera hano kuvanga ugera downtown iriya ncicata njyewe nari byibura ku mujyi turaharira ngera ziba mbanza nkubwire turaharira turazamuka tujya no ku 1000 umukobwa aje ahita yemera senyi ntawe umuzi ugiye ko ndi gutanga bine se shawu ibyo ngibyo uri kwibwira sha mwana musore ndi kwihuta urandagira sha ntabwo ntawe ngurangira basana bari kuhanyura bari kuhanyura ariko ni umuti wamenye bana reka mutegereze kuko ndamukeneye cyane. Moto bimeze bite? Nani sawa. Uri mu kazi se? Ndi mu kazi. Nasi ko narinjya aho hepfo hari ahantu hepfo muri gare. Uransha ngare? Ya Nyabugogo ya ni nyinshi. Ya Nyabugogo hano. Aho Nyabugogo. Ntabwo yarenga icyaka. Ariko se reka maze baziba nkabanza. Oya reka maze matari mutwe kwa jyanga afite igikoma. Ahantu hose ni icyata. Wowe tuvugana amafaranga wanga kwemera amafaranga umukobwa nazo uhita umutwara. Tutagiye kujya kure iyi moto ni yawe. Moto ni yawe ariko gute ufata abantu ukabaruta nisha. Umumotari neza motari mba nkubwire ntukavugane n'inzizo. Y'amafaranga waciye ndayemera turwasa twagiye. Angangahe? Turwasa twagiye. Ariko wigeze wumva nkubwira 500 cyane nakubwiye 1500. Ariko wagira ngo mugira amatwi mwavuniyemo nyine. Mwagiye kwa muganga nibura bakabavuza hari n'igihe bagushyira nk'ipamba ariko ukajya wumva hari noneho ubundi. Ubuhanga abazungu bazanye, hari akantu baguhereza ukajya agashyira mu mutwe nubwo waba uri kiragi, sinirirwe ngucira amarenga. Wajya undeba ugahita ubona ibyo mvuze. Nawe rero wazagiye kwa muganga akakuvura, yarakubwiye 500, amafaranga 300, amafaranga 300 wajya ukajya mu kawunga ubundi ukita. No maze atandukana n'utugambo wagira ngo nutwabaro. Utwo tugambo se niba nyine utwo tugambo ndufite, wowe wateze ku muhanda utegereje iki? Ko niba nta tugambo wari ufite kutaje nk'ikiragi uhagarare hano nirangiza wicare kuri moto unyishe. Motari umwami n'amatwi akamotari wo muri iyi minsi mwabaye umuntu asigaye abyuka akajya gutega umumotari agasanga ufite utugambo twakuzura isafuriya, ntawe utugambo ufite n'utwi. Ako atuje boss wanjye, we twigendere niba wemera 500 ni n'ubwihorere. Nayo ibyo utugambo two nta muntu utukurusha, ndabizi niba ubuze ngo urasaduka uramenetse urabuze wa umeze nka bafure bacometse muri pirize, ndabizi reka mwihorere n'ubundi ndabizi uko ariko usanzwe uko amafaranga wowe twigendere. Okay, amafaranga agiye nayongereye 2.5 turagiye. Ariko reka nkubaze, 2.5 utajya kuguramo n'umunyu ugure n'isabune nurangiza muguremo n'amicyo y'ibishyimbo, ibyo bintu uri kumbwira uranabyama. Matari gabanya amagambo, wivuga amagambo menshi dore niyo ituma ukomeza gusaza imburagihe. Uriya reka utugambo twinshi bituma uba n'ikigori. Gerageza utuze kumvikana ikintu. Amafaranga yawe ya nyuma ngewe kugera downtown nanga. Ariko reka nkubaze, urambwira ngo niba ubugambo bwinshi nibwo buzatuma nsaza, urabona ko imyaka maze cyangwa uri kongozwa n'ibyo bintu wambaye ngo ni birinete ukagira ngo ibyo bintu nibyo byagufasha kunyumvisha yuko uri umukire, kandi njye nicaye ku cyuma cyanjye. Niba wowe unagufitiye amafaranga ukankuyemera, genda n'amaguru ugereyo, nushaka inkweto zigushirireho n'izishuru zikure uzikorere ku mutwe. Buriya rero buriya Matari, tugerageza ugabanye induru, urimo uravuga ugasakuriza n'abantu bari aho hafi, tugerageza uvuge amagambo make. Madamu Karame. Nyabugogo. Yego mabuja. Njye Nyabugogo. Twagiye. Uri gutanga ngahe? 200 niyo. Wagize 2.5. Akira kugenda. Bigende. Ako se Matari kamanze nkubaza. Uwanza amafaranga yawe yaguhaga wemeye 200. Zibaho. None amafaranga utari bujye munsi n'500, amafaranga nuze kuyajya munsi. None umukobwa agiye kuzusenya isi tumutwara. Kwagiye. Hagira umuntu ba update. Kandi uraza winjira turuka hepfo uraza winjira matimata. None se ko ndi mu rugendo wantwaye downtown. Ati nangahe ni 500. Turimo senisa tugende. None se mata wowe turavugana mu kanya.